Hari imico abantu benshi baba bafite bitewe akenshi n'ubuzima baba barakuriyemo. Iyo mico akenshi abantu bisanga bayifite, ariko bikabagora kumenya aho baba barayikuye. Dufashe urugero, abantu benshi baba barakuriye mu bukene baba bafite inyota yo kubona amafaranga icyo byabasaba cyose. Muri iyi videwo tugiye kuvuga kuri bimwe mu bimenyetso bikwereka ko umuntu yakuriye mu bukene, kabone niyo yaba yarakize bitakimugaragaraho. Gutanga impano zihenze. Kuba yarabaye mu bukene bishobora kuba igikomere yamarana ubuzima bwe bwose, kabone niyo yaba yaramaze kubona amafaranga. Akenshi ukumva ateye ipfunwe n'ubuzima yabayemo, ibi bigatuma atanga impano zihenze kubera ko atigeze agira ayo mahirwe yo kuba nawe yazihabwa, cyangwa akabikora kugira ngo yerekane ko atakiri umukene. Guhubuka igihe akoresha amafaranga. Gutakaza amafaranga menshi ku bintu bidafite akamaro nko kugura amasaha n'imirimbo bihenze bishobora kuba zimwe mu ngaruka zo gukurira mu bukene, kuko akenshi aba yiyumvisha ko nta kintu na kimwe aba afite cyo guhomba. Akenshi akareba ikizamukiza mu gihe gito, ariko ntiyite uko bizaba bimeze mu gihe kirekire. Kugumana ibintu byarangije igihe. Kuba umuntu yarakuriye mu bukene bituma ahorana inzara y'ibiryo, bigatuma ahora agura byinshi byanarangiza igihe ntabijugunye bitewe n'uko aba yarakuze ntabyo abona. Si ku biryo gusa, ahubwo ibi bishobora kugaragara n'ahandi, aho ushobora gusanga umuntu ari umukire ariko atunze ibishaje bamwe bafata nk'ibitagikenewe, nk'imyenda ishaje, igare n'ibindi. Gusesagura. Ikindi mu bimenyetso byerekana ko umuntu yakuriye mu bukene ni ugusesagura amafaranga. Niba ari umukozi yahembwe, biragoye ko amafaranga yamarana igihe, ahubwo ayakoresha uko yakabaye. Ibi ahanini biterwa n'uko aba afite ubwoba bw'uko ashobora kutayamarana igihe kinini. Aho kuyabitsa muri banki cyangwa kuyashora mu bindi bikorwa bibyara inyungu, agahitamo guhita ayakoresha yose. Kugura ibintu bitari ngombwa. Umuntu wakuriye mu bihe byagoraga kubona amafaranga kenshi usanga atazi ingengo y'imari, ndetse biragorana kumenya uko yakoresha amafaranga. Aha aba ameze nk'umwana aho agura ibintu atabanje kureba ingaruka bishobora guteza. Icyo ashaka ari ukwerekana ko akize gusa. Dufashe urugero, ni nko kugura telefone ihenze nyamara hari izindi za make bishobora gukora akazi kamwe. Ibi bitandukanye n'abandi aho bo bashora mu bifite inyungu. Kubabazwa no guhabwa iby'ubuntu. Abantu bakuriye mu bukene bakaza gukira, akenshi bakunze kurakazwa no guhabwa cyangwa kugurirwa iby'ubuntu, aho akenshi bakunze gukeka ko abantu bakibafata nk'abakene, kabone n'ubwo bo bashobora kubikora atari cyo bagamije, ariko bo baba bumva nabo bashaka kwerekana ko bashobora kubyigurira batakiri abakene nka kera. Kugundira. Abantu bakuze batagira amafaranga bakunze kurangwa no kugira umuco wo kugundira amafaranga, aho udashobora gukoresha amafaranga yabo utabibamenyesheje. Baba bumva bashaka kumenya ese ninde wakoresheje amafaranga kandi yayakoresheje iki. Aha akenshi usanga bafite amafaranga ariko badashobora kuyarekura kugeza ku munota wa nyuma. Bakora akazi ako ari ko kose. Abantu bakuriye mu bukene bashobora gukora akazi ako ari ko kose niyo baba batagakunze gapfa kuba kabahemba. Aha rimwe na rimwe babiterwa n'ababyeyi babo babahatiriza gukora akazi runaka kubera ko ariko bumva kazabaha amafaranga, kabone n'iyo umwana yaba atabikunze. Aha ni hahandi umwana akura ababyeyi bamuhatira kuba umuganga cyangwa ikindi kintu. Guhorana irari ry'amafaranga. Guhirwa ntabwo bivuze ko umuntu atunze ibya mirenge. Hari abumva ko bahiriwe kubera ko bafite umuryango umeze neza cyangwa bumva barageze ku byo bifuza. Aha biratandukanye ku bantu bakuriye mu bukene, kuko bumva guhirwa nyako ari ukugira akavagari k'amafaranga no gutunga ibintu bihenze gusa, bagakora icyo ari cyo cyose ngo babigereho. Kutita ku buzima. Umuntu wakuriye mu bukene biramugora cyane kwita ku buzima, aho ikiba kimuraje ishinga ari ukwita ku gushaka amafaranga gusa. Abantu bashobora kukubona bakavuga ngo urakora cyane, ariko wibuke ko nta kintu ushobora kugeraho mu gihe utita ku buzima bwawe, kuko biba byiza iyo ukoze cyane kandi umeze neza mu mubiri.